Ibi bisambo bigera kuri bitatu abaturage bavuga ko byari byitwaje imbunda z'ibikinisho byafatiwe mu kagari Kangara mu murenge wa Bumbogo. Bavuga ko byari bivuye ahazwi nko mu izindiro bimaze kwiba abaturage benshi abandi bibakubise ariko bikaza gufatirwa muri aka gace nabwo ngo bije kuhiba. Bavuye mu izindiro bitewe nuko n'amakuru yari atanzwe n'umuturage barayi bahohoteye. Yego bamwambuye amafaranga 100,000 nibwo baje. Twamagaye inzego zishinzwe umutekano zigomba kudufasha tuzishyikiriza ibyo bisambo. Bari bafite imbunda ariko izo mbunda ubanza ngo ari ibishushanyo simbizi by'ibikupe. Twe twicaye ahangaha mu masaha wenda ni nka saa mbiri cyangwa saa tatu. Ariko bari bavuye mu izindiro bamaje kumena ikigage cy'umuntu bamwasa n'100,000. Noneho bakigera ahangaha umudamu base batwaye 70 abarababonye asanga arabazi asanga n'abatobose baza gukomangira undi muntu ngo nabyuke ngacuruza ngo ntago zemewe. Barangije baravuga bati aba ni bya bisambo biza kudutoborera. Ahamagaye umugabo we, umugabo aravuga ati bamene ikigage bantwaye 100,000. Ubwo bahita bahamagara ubuyobozi bwo hejuru bwo mu nzego zishinzwe umutekano baravuga ati abo bantu mubafate. Bakimara kuvuga ngo babafate ababyeyi bavuze bati bari abantu mubadufatire twabirukankanye. Tugeze hariya hirya ku karoroga hari ku gateme gahari bari batatu umwe azamuka hejuru ariko babiri tubasha kubirukankana. Umwe turamufata n'undi arafatwa. Bumva ikibazo cy'abatekamutwe nyine baza baje kwiba abaturage bitwaje icyo bari cyo ariko nyine amakuru yaje gutahugwa yuko nta kintu bashinzwe ari abajura bari aho basanzwe nyine. Aba baturage kandi bashimira ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bwo muri aka gace kuko nabo bahise babatabara bakabita muri yombi ariko nanone bagasaba ko ngo ibisambo byagakwiye guhanwa by'intangarugero. Ese nimba ibisambo biza byitwaje imbunda nk'iyo bigeze mu nzego z'ejo mu buyobozi babikorera iki? Ubundi umuntu nk'uriya uza kwibisha imbunda aba akwiye gupfa nta n'ikindi. Kuko ibyabaye kuri mugenzi wawe n'ejo nawe bizakubaho. Bari aba bakwiye gupfa kuriya uza kwibisha imbunda noneho byongewe ari n'igikinisho. Ejo nazana fera bito aza gukubita umutwe uhwane. N'ubusanzwe baza bakora ibikorwa nk'ibi nk'aba bigize abantu bakomeye nyine b'abayobozi. Ntabwo twabisobanukiwe niyo yaba ari ibikangisho cyangwa ari izanyazo. Aya makuru kandi ashimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bumbogo Bwana Nyamutera Inosa agahamya ko ibi bisambo byatawe muri yombi akanagira inama isabira abaturage. Hari abafashwe kandi ko n'abaturage bagiye babafashe hamwe n'irondo rero ndumva bagejejwe kuri sitasiyo ya Bumbogo. Icya mbere ni ukubashimira ubufatanye n'irondo ko abo bisambo byabashije gufatwa. Icya kabiri uko buri wese agomba kugira uruhare mu mutekano habaho gutangira amakuru ku gihe. Icya kabiri nuko buri muntu wese ijisho rya mugenzi we. Iby'abaturage bavuga ko ibi bisambo byari byitwaje imbunda z'ibirwanisho avuga ko ibi ngibi bikiri mu iperereza. Ibyo ngibyo byakurikiranwa na RIB kurumva ibyo nta inzego ziri kubikurikirana. Ibivugwa byose ntekereza ko ari byo cyangwa atari byo ariko ntabyo twabonye. Ibi bisambo busanzwe ngo byari ibisambo bigera kuri bitatu ariko abaturage bafatamo ibigera kuri bibiri nk'aho kimwe ngo gihita gitoroka kiriruka mu gihe hari umuturage waganiriye n'umunyamakuru wa BTN TV ukorera ahazwi nko mu izindiro avuga ko bamufatiyeho iyi mbunda batamenye niba ari igikinisho cyangwa se ari iya nyayo gusa ariko ngo bahita banamutwara amafaranga agera ku 100,000. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV Mujyi wa Kigali.
Na abaturage bo mu ntara y'Ubunyazi bavuga ko ngo bashimishijwe no kubeze bw'icyayi bwafashije kwiteza imbere gusaba kavuga ko imbogamizi bagura nayo uyu munsi ari uko ibiciro by'ifumbire yacyo byazamutse. Imbogamizi zikunda kuboneka ni imbuto n'ifumbire iri ku giciro kirekire. Imbogamizi ubona mu cyayi zishingiye ahantu hamwe gusa nko kufumbire. Kuko uko ubona ifumbire igenda izamuka ntabwo ari ku cyayi kizamuka. Ubona ko ifumbire ubu igeze ku mafaranga 835 icyayi kikiri ku mafaranga 540. Imbogamizi umuhinzi agira ni ukubona imbuto no kwita ku cyayi ariko nanone birangira umuntu abashije kubona umusaruro nubwo kukibagara bivuna ariko umuntu birangira abonye umusaruro. Ubwo hizizwaga umunsi mpuzamahanga w'icyayi umuhango wabereye mu karere ka Rubavu ku rwego rw'igihugu, Nkurikiyinka Jean Paul umuyobozi wa federasiyo y'abahinzi b'icyayi ku rwego rw'igihugu yagarutse ku byatumye ibiciro by'ifumbire y'icyayi bizamuka. Ifumbire ubu ngubu birahenze, ihenze kubera impamvu nyinshi zizwi, kwituruka hanze ahita ugasanga amayira kenshi afunze kubera umutekano muke hakurya muri ibyo bihugu, ariko n'ibyacu umuntu intege yo kutayikoresha kuko uko ukoresha iyo fumbire niko n'umusaruro wiyongera. Kandi none dufite icyizere hari ifumbire igiye kuzakorerwa muri iki gihugu. Nanone kandi itangazamakuru riganira na Madamu Jeanne Sandrine umuyobozi wungirije w'ikigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'ibyoherezwa hanze bikomoka ku buhinzi n'ubworozi na YEBU yatubwiye ko imbogamizi zigaragazwa n'abahinzi zabayeho nyuma y'icyorezo cya COVID-19. Imbogamizi zabayeho nyuma ya COVID nk'uko byagiye mu bindi byose, ntabwo ari umwihariko gusa mu cyayi, ni ibibazo byagiye biba uruhurirane ku rwego rw'isi bigatuma business y'ifumbire ku isi kuko ntabwo turabasha kuyikorera ibiciro bizamuka cyane. Byarazamutse ku buryo navuga ngo kandite twaguraga uyu munsi ntitukibasha kuyigura kuri aya mafaranga. Bigasaba rero ko kuko umuhinzi w'uyu munsi w'icyayi tunashima cyane ari ugira uruhare mu kugura ifumbire. Nanone kandi akomeza avuga ko icyo bari gukora ari ugushaka uburyo bazamura agaciro k'icyayi. Rero icyo turi gukora ahubwo ni ukugira ngo turebe uburyo twakongera agaciro k'icyayi cyacu. Kwikoze cyiza ukabona amafaranga menshi, iyo ubonye amafaranga menshi agufasha no kugura za nyongera musaruro. Aho rero niho turi gushyira imbaraga cyane kugira ngo tube twashaka amasoko meza, igiciro kizamuke kuko uyu munsi igiciro cyacu kigurwa mu madolari nicyo kiza cyacyo. Niyo tubara igiciro cy'umuhinzi ku mababi tubara duhereye mu madolari tukabara agaciro k'idolari uyu munsi, usanga rero ibyo bituma bigabanya navuga ubukana bw'imihindagurikire y'ubucuruzi ku isi n'ibindi byose bishobora kwafectinga mu muhinzi uyu munsi. Mu bindi bivugwa n'abaturage ngo n'ukuretse ikibazo cy'ifumbire rihenze naho ubusanzwe ubuhinzi bw'icyayi bwafashije kwiteza imbere. Ntangira guhinga icyayi, naguze icyayi cya 2,000,000 mfashe inguzanyo muri banki, ntangira guhembwa 60,000. Ubu ngeze ku buso bwa hegitari 9 wambasha kubona umusaruro wa 1,000,000 ku kwezi. Buri mwisho w'ukwezi nanjye mba ndi bubona umushahara mu cyayi, nabona umushahara mu cyayi nanjye nkishyura ishuri ry'abana kandi nkabagaburira, ukabona ko ibintu rwose bigenda neza. Jacques Twishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Ni bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Musaza mu murenge wa Musaza ho mu karere ka Kirehe baravuga ko basigaye bararana n'amatungo ngo bitewe n'ikibazo cy'ubujura bukabije. Bakaba banavuga ko niyo hageze ufatwa badatinda muri gereza, ibyo bano baturage bo badatinya kwita korora ubujura. Ikibazo cy'ubujura ni ikibazo gihangayikishije cyane abaturage, kuko umuturage niba ari kurara adasinzira avuga ngo ibyanjye biri hanze nta mutekano bifite, icyo kintu ntabwo cyaba ari cyiza. Icyo ni ikibazo watugereza ku babishinzwe bakakireba bakagishyiramo ubushishozi, kuko umuturage iyo atekanye n'igihugu kiba gitekanye. Umujura asa nk'aho yahawe intebe, niko navuga ko niba umuntu akwibye itungo akakwiba wagira no kumufata ugasanga ikiguzi cy'ibyo aciwe naho gihuriye n'ibyo yangirije, ni ibintu bibabashe. Kuri gahunda y'ubujura buri inama y'umusaza, ubujura butumereye nabi ndetse cyane ku rwego rwo hejuru. Nk'ubu nkanjye hano nari ifite ingurube baraziba zirahera, nsigaranyemo ingurube imwe mu ngurube enye nari mfite. Urumva rero ikibazo cy'ubujura
kimeze nabe na cyane cyo ibintu byo kurarana n'amatungo rero birakomeye harabarana nayo kubera umutekano wabo n'ubu uyisiga hanze ugasanga bayitwaye icyitaba rero kugira ngo ucungire umutekano ushobora kurarana nayo kugira ngo icyo uba waranaye guhira rero ko wenda cyakemo n'ubwo bwo bwo kurarana nayo n'ubu nari ntunze inkoko na nkoko nimwe ntitunga nari ntunze ihene ntitunga byose byashizeho kugeza n'ubu ibintu byo kutunga amatungo numva ko nshaka kubihagarika kubera ugereranije nk'ihene bakubye nka zingahe ihene batwaye ihene eshashaka ikibazo cy'ubujura giteye inkeke muri uyu murenge wa Musaza baratwiba cyane batwiba ibibwana by'ingurube batwiba ihene batwiba amagari batwiba inkoko batwiba ingurube n'inka basigaye bari kuziba tumaze gufata inka ebyiri zose zavuye muri uyu mudugudu wa Gatwe ya mbere na Gatwe ya kabiri tuzifatira mu mudugudu wa Muyoga ubwo twareba ukuntu ubusambo bumeze tukabona nibwo bukene badukururiye turareba tugasanga nta bitoki tukigira uratereka igitoki ugasanga bakijyanye waba wifite udushyimbo mu nzu inzu bakayimena bakabijyana waba ufite ibigori mu nzu inzu bakayimena bakabijyana icyo kintu rero tugize amahirwe tukabona abagira neza badufasha ikibazo cy'abajura byaba bidufashije umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musaza Bwana Bihwikira Leonard ubwo twamubazaga ingamba bagiye gufata kugira ngo bahashye ubujura yadusubije muri aya magambo cyo twaje bavuga tumaze bituruhwa n'ubujura bw'amatungo icya mbere dukangurira abaturage no kwitabira amarondo buri kintu cyose cyacu ubujura ni amarondo akora neza kandi turiho turagerageza kuyakurikirana no kuyapanga ndetse hari n'amabwiriza mashya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yatanze ajyanye n'imicungire y'amarondo turi dushyira mu bikorwa ndetse ubona ko biri kugenda bigabanuka n'ubwo bugihari ikijyanye rero n'abagenda tukabafata bakajya kuri RIB bakagaruka icya mbere kibonamo ibintu bibiri yenda ndaza no kujya inama umurenge wa Musaza ntiturabona RIB akarere karimo karashaka uburyo twabona sitasiyo ya polisi ndetse n'iya RIB ku buryo ufashwe tumujyana Kigarama cyangwa polisi ikaza namujyana Kigarama umuturage akagira intege nke zo kujya gutanga ikirego yagira rero iyo dosiye tuzuye akenshi umujura nyine niwo ubona naba nko kuwigiraho amahirwe icyo rero dukangurira abaturage uyu munsi ni uko niba dufasha abantu nabo bagire imbaduko yo kujya gutanga ibirego kugira ngo abantu bakurikiranwe aba baturage baravuga ko bamaze kwibwa amatungo menshi yiganjemo inka ihene ingurube ndetse n'inkoko bakaba bavuga ko ikibazo cyabo ukizwe n'ubuyobozi kuko ngo bakimaranye igihe kirekire bakaba bahangayikishijwe ngo nuko niyo hagize ufatwa atarara kabiri muri gereza ibyo bo bita gushyigikira ubujura Gatera Alphonse BTN TV ikirehe iburasirazuba bw'u Rwanda.